producer element ndetse na producer package kuri uyu munsi wa none umwe ntabwo yumva kimwe n'undi kunjyana element aherutse kuvuga ko ari we wayishyize hanze cyangwa se ari we wayiforomye kugeza amagingo angaya umu producer witwa producer package kuri uyu munsi wa none ukorera muri studio ya Country Record ndetse element nawe yahoze akorera muri iyi studio uyu munsi wa none bombi ntago bamberanye neza uyu mu producer uzwi ku mazina ya package ndetse ku mazina ye bwite akaba ari Muhirwa Fabrice ukoresha amazina ya package nkuko nayo babwiye akorera muri Country Record yatangaje ko mugenzi we element bakoranye akomeje kwigitirira injyana yavumbuwe n'iyi studio. Yes, iyo njyana rero akaba nta yindi bakaba bayita Afro Gako, iyo njyana rero akaba ariyo yavumbuwe nyine na Country Record. Rero producer element bikaba bivuga ko arimo arigitirira iyi njyana ko ariwe wayihimbye kandi by'ukuri nyine ari Country Record iyi njyana yakomowe. Umuntu ashobora kwita yibaza iyi njyana nubwo bavuga ko yakomotse muri Country Record ariyo yayikoze. Ninde wayikoze? Country Record niyo yonyine yayikoze cyangwa se hari umukozi wayikoze? So kuri uyu munsi wa none umuhanzi element niwe uri kuvuga ko injyana ariye. Uyu musore rero yabigarutseho mu kiganiro yagiranye n'igihe aho yavuze ko afuruga ko element akomeje kuyivuga ko ari we nyine wayikoze cyangwa se ari we wayihimbye. Ati igitekerezo cya afuruga ko cyari icya Noja yakigejejeho element ubwo yari akiri muri Country Record. Yeye uyu nguyu witwa Noja ubwo yazaga nyine muri Country Record nibwo icyo gitekerezo kigejejeho element ndetse element aza no kuza nyine kuhita gishyira mu bikorwa. Rero uyu package akaba avuga ko producer element arimo aragenda yitirira iyi njyana kandi mu gikuri atariyo. Rero uyu package akaba yarahisemo kwita abijyana mu itangazamakuru kugira ngo abantu bakureho urujijo bwo kuba element akomeje kugenda ababwira ko iyi njyana ari we wayihimbye kandi mu gikuri atari we wayihimbye ahubwo ari iya njyana nyine ya Country Record yitwa Afro Gako. Uyu munsi wa none uyu musore avuga ko yahisemo kwinjira nyine mu itangazamakuru kugira ngo abantu bose bakureho urwo rujijo kuba element akomeje kugenda yitirira iyi njyana bise Afro Gako. Ku ruhande rwa element we yavuze ko iyi njyana ariye cyane koko cyane yamaze imyaka ine ayikoraho. Yes, ndetse agaragaza ko ibyo Country Record ivuga muri iki gihe ari ibihuha ndetse ni n'ibinyoma. Uyu munsi wa none element mu ba producer bahagaze neza hano mu Rwanda. Yes, uyu nguyu package akaba yaratangaje ko iyi njyana yise Afro Gako yise anayishyira mu ndirimbo ya y'umuhanzi witwa Maniki Yani muri ya ndirimbo Akayobe yakoranye na King James ngira ngo iyi njyana abantu bakurikirana neza iby'imiziki hano mu Rwanda urahita wumva neza iyi ndirimbo bise Akayobe ya King James ndetse na Manik Yani. Iyi ndirimbo rero imwe ikaba ari imwe mu ndirimbo ziri muri iyi njyana bise Afro Gako. Yes, ati imyaka ine yose irashize ntangiye gukora kuri iyi njyana ubu ngubu ni element. Rero siniyumvishe impamvu package arimo aragenda avuga ko iyi njyana atari iyanjye kandi imyaka ine yose nyikoraho. Yes, umuproducer rero element umwe mu producer ubona ko bahagaze neza kuri uyu munsi wa none element ari kubarizwa muri 155 AM rebel nziza cyane ibarizwamo ibyamamare bigiye bitandukanye harimo Bruce Melody, Los Canna ndetse na Ken Sol. Uyu munsi rero bikaba biri kuvugwa cyane ko uyu mu producer witwa element yaba ari kwiyitirira injyana itariye by'ukuri ngo ni injyana ya Country Record. Country Record si ubwa mbere ishinjije element gutwara ibintu byayo kuko n'ubushize element yari arimo gushinjwa ko yatwaye izina rya element kuko baravugaga ko umuproducer we wese uzajya ukorera muri Country Record azageza yitwa element ariko kugeza amagingo aya element nyine urabona ko byavutsemo amakimbirane menshi cyane kugeza na n'ubu ngubu element akaba barimo baravuga ko injyana ya Afro Gako atari ya element ahubwo ari ya Country Record muri rusange.
Yes, na yung makimbirane ari hagati ya producer package ndetse na producer element. Package yakoze indirimbo harimo Elida Akayobe ndetse n'izindi zigiye zitandukanye harimo na n'indirimbo ya Juno Kizigenza abahungu. Yes, niyo ndirimbo rero akaba ari imwe mu ndirimbo zakozwe muri injyana uyu mu producer witwa Package atangaza ko ariyo njyana nyine yikozemo ndetse abantu bagomba kumva neza ko ari injyana ya country record muri rusange. Yes, ayo ni makuru y'umuhanzi Element ndetse na Package ndaje mukanya mbabwira ku yandi makuru tubafitiye. Deka twongere tuhite tunyarukira ku yandi makuru uyu munsi wa none tubafitiye nuko uyu munsi twibanze kuba producer cyane. Deka tunyarukire ku muproducer witwa Keys, Prince Keys. Uyu muproducer yagiye akora indirimbo zigiye zitandukanye harimo nk'indirimbo nakwita Ni Forever. Ya Ni Forever indirimbo yakozwe n'uyu muproducer ndetse iyi ndirimbo akaba ari indirimbo y'umuhanzi witwa The Ben. Uyu munsi wa none uyu muproducer ni umwe mu baproducer ubona ko nabo bafite uburyo nyine bakora ibintu byabo mu buryo bwihariye ubona ko afite touch nziza ukurikije nyine n'abandi baproducer bagiye batandukanye bagiye bakorera muri iyi studio ya Country Record. Country Record ikomeje kugenda ikorerwamo n'abaproducer kandi beza cyane, inyuramo abaproducer beza cyane. Uyu munsi wa none abaproducer bagiye batandukanye harimo nka Element waciye muri studio ya Country Record ukaza ugashyiraho n'uyu package uri muri studio urumuna ko ari abaproducer bahagaze neza kuri uyu munsi wa none hano mu Rwanda. Uyu munsi rero makuru arimo aravuga ko umu producer witwa Prince Keys agiye gushinga studio ye. Ubona ko ari ibintu byiza cyane kuba umuntu yabakorera abandi akajya gushinga studio ye. Prince Keys wize umuziki mu ishuri ry'u Rwanda yatangiye rero kumenyekana mu mwaka w'ibihumbi 2022 ubwo byavugwaga ko agiye gukorana na 155 AM Limited iyi ni label nshyashya nayo ubona ko ari rimwe mu ma label meza cyane dufite hano mu Rwanda ihagarariwe n'umugabo ukomeye cyane witwa Coach Gael. Coach Gael rero nawe ni umwe mu ba manager dufite beza cyane afite mu biganza abahanzi benshi cyane harimo umuhanzi Element akaba n'umu producer akaba afite undi witwa Bruce Melody, Los Canan ndetse na Ken Soul. Ubona ko ari ibintu byiza cyane kugeza amagingo aya ngaya iyi label dufite nziza navuga ko ari imwe mu ma label ahagaze neza nyuma y'ama label harimo nka Kina Music n'ayandi agiye atandukanye. Uyu munsi producer Keys rero ikaba yatangaje ko agiye gushinga studio ye. Uyu musore ufatwa nk'umwe mu ba producer beza u Rwanda rufite kuri munsi wa none uzwi mu gutunganya indirimbo z'amajwi mu gihe gito amaze muri uyu mwuga yakoranye n'ibyamamare bigiye bitandukanye hano mu Rwanda harimo Bruce Melody, Danny Nanone ndetse Inesano n'undi muhanzi witwa Chris Easy n'umu producer nabo umwe mu bahanzi dufite nabo beza kuri uyu munsi wa none. Ni ibintu byiza cyane kabisa, congratulations kandi ushyiremo ingufu nibiba kandi bizagenda neza. Abantu badukurikiranye hano kuri K25 nizere ko mukomeje kumukomererwa neza aho muri hose mu nce zigiye zitandukanye z'u Rwanda ndetse no hanze yarwo. Nizere ko mukomeje kumererwa neza aho mudukurikiye aho mwibereye hariho hose. Ndabashuje cyane mwebwe mwibereye mu mujyi wa Kigali, ya mujyi wa Kigali kabisa turabimera cyane kwa mudukurikirana hano kuri K25. Nyamuneka nimba ari ubwa mbere uje hano kuri mu kibuga cya K25, reka tugushimire cyane kuba wakurikiranye n'ibiganiro byacu. Ariko ikintu kimwe cy'ingenzi wakora nuko wakanda subscribe kugira ngo tujye tubana buri munsi makuru n'ibiganiro byacu tugende tubagezaho buri munsi hano kuri K25 news update na makuru meza cyane kandi abayizewe makuru kabisa ushobora gukurikirana buri munsi hano kuri K25. Ni iby'agaciro gakomeye cyane, reka mbashimire mukomeze mugire ibihe byiza, ubane n'Imana.